abakunzi bacu bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza Tsinda n'ahandi hose duhurira tongeye kubasuhuza muri hose kongere tubasuhuze mwebwe muri mu Rwanda ndetse no muri hirya no hino ku isi mu bihugu bigiye bitandukanye mukomere biri kuvugwa rero hano baravuga ko Afurika y'Epfo yaganiriye na Congo ku kibazo cyo kurandura burundu umutwe wa M23 byo biri kuvugwa kandi akavugwa n'imirwano yazindutse y'abawazarendo ndetse na M23 bavuga ko ari imirwano iteye ubwoba ikomeje kuba hariya muri Congo ari muri Congo akomeje kuba ikibuga cy'imirwano rwose ndetse akabona no gukomeza guteranya n'amagambo hagati y'ibihugu byo muri Afurika ku bayobozi barimo cyangwa se abayobozi ba Afurika abandi mu migani myinshi ukabona ko ibyo byose ni muri Afurika ariko yase Afurika y'Uburasirazuba. Hano binyamakuru bya hano mu Rwanda byatangiye byandika ko Repubulika ya Demokarasi ya Congo yaganiriye na Afurika y'Epfo ku mugambi wo kurandura M23. Perezida wa Congo Antoine Félix Tshisekedi yakiriye mu biro bye intumwa ya Perezida Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa yitwa Jeff Labdebi. Umuryango wa SADC Afurika y'Epfo ibarizwamo wohereje ingabo muri Congo zaje umuryango wa SADC Afurika y'Epfo ibarizwamo wohereje ingabo muri Congo zaje zisimbura iz'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba zashinje kudatanga umusaruro zashinjwe cyangwa kudatanga umusaruro mu rugamba rwo kurandura M23. Ibiro by'umukuru w'igihugu cya Congo byatangaje ko Jeff Labdebi waruzanye ubutumwa bwa Cyril Ramaphosa waganiriye uko amahoro n'umutekano byagaruka mu burasirazuba bwa Congo ari naho umutwe w'inyeshyamba M23 ubarizwa. Labdebi yagize ati turafasha guverinoma ya Congo no kongera kunga ubumwe umutekano uburumbuke bw'umwihariko mu burasirazuba bwa Congo bigizwemo uruhare n'ingabo za SADC. Umuryango wa SADC rugizwe n'ibihugu birimo Angola, Botswana, Comore, SADC na DRC, Eswatini, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritanius, Mozambique, Namibia, Seychelles, Afurika y'Epfo, Tanzania, Namibia na Zimbabwe. Ingabo za mbere za Afurika y'Epfo zageze muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo tariki ya 15 Ukuboza 2023 hashingiwe ku mwanzuro wafashwe n'abakuru b'ibihugu byo mu muryango wa Afurika ya Majyepfo SADC byo kurwanya imitwe yitwaje intwaro arimo M23. Ingabo za Afurika y'Epfo zifatanya muri urugamba n'iza Tanzania na Malawi. Ingabo za Afurika y'Epfo si ubwa mbere zije kurwana na M23 kuko mu mwaka w'2013 zari muri Congo ubwo M23 yafataga umujyi wa Goma ariko ikaza kurekura nyuma y'ubuhuza bwagizwemo uruhare na Perezida Museveni ze n'ubuhuza cyangwa aratsinzwe. Narinze ko kiragiye bayitsibuye barayikubye ariko yahise inanatsindwa burundu iratatana. Hano ikinyamakuru cyo mu Rwanda nibayikureho burundu niyo iteza akavuyo. Hano ni ngira ngo ni page ni ikinyamakuru cyano mu Rwanda bita Umuseke niho wanditse iyi ngiyi ivuga ati 2013 rwose ati M23 habayeho ubuhuza na Congo barajya ariko kiragiye 2013 M23 barayikubise iburirwa irengero neza iratatana ubuhuza rero numva iyo buza kubaho ntago bari gukutsindwa ngo bakubitwe bagende burundu. Hano rero bavuga yuko imirwano ikomeye rero yabereye muri teritwari ya Masisi. Ibitangazamakuru byo muri Congo bivuga ko wazarendo bagabye ibitero mu gitondo kare kuri uyu wa gatatu bivuga ko wazarendo ibitero mu gitondo kare kuri uyu wa gatatu rero bacicikanye amashusho y'abasore bambaye imyambaro y'igisirikare cya Congo barasa urufaya bavuze induru wabahaga amabwiriza avuga ikinyarwanda ngo mubahe. Urubuga rero Kivu Morning Post PSD ruvuga ko imirwano yabereye ku musozi wa Kanyangohe uri mu ntera nto hagati y'agace ka Mweso. Imbunda nini n'intoya zakoreshejwe mu kurasa ibirindiro by'inyeshyamba za M23 ahitwa Gaza no kuri uwo musozi wa Kanyangore. Kubera iyo mirwano abaturage bahunze bamwe bajya mu bitaro by'Imweso abandi berekeza ikicanga. Inyeshyamba za M23 binyuze mu buvugizi bwazo bwa politiki rero Kanyuka wavuze ko ubutegetsi bwa Congo bwanze ibiganiro buhitamo intambara. Kanyuka rero avuga ko Félix Tshisekedi
Kirombo yaguze indege zitagira abapilote zizwi nka drone, imwe muri zo ngo inyeshyamba zarayirashe, niko bavuga. Avuga ko ibitero by'izo drone bigwamo abaturage n'abasivili inyeshyamba za 23, kandi zavuze ko ingabo za MONUSCO zikoresha drone mu bikorwa by'ubutasi, zigaha amakuru uruhande rwa leta ngo ibyo bikorwa by'intambara bituma 23 ifata ingamba nyazo zo kurinda abasivili. Hashize rero igihe 23 itangije ko abarwanyi bayo bakuru babiri bishwe n'ibitero by'indege twone FARDC, wamenyekanye cyane mu bapfuye ari Colonel Castro Mberabagabo. Hano none ni ikinyamakuru museke.com nicyo cyanditse ku inkuru, ariko nyine hano nicyo cyanditse inkuru, ariko nyine ubundi ni ibinyamakuru bikavuga yuko intambara muri Congo ko iri guca ibintu, kandi koko hari gupfira icyo bita imbaga, hari gupfira imbaga. Ni intambara imaze imyaka myinshi ariko itaravuga ngo yafashe umujyi wa Goma. Ntekereza ko ari kuba objective, wenda akavuga ati twafashe murwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, twageza hanaha, ariko abaturage benshi bagahora urumva gupfa guhunga kugira gute, urumva ko bitoroshye ariye, kandi ni intambara ikomeze gutuma ibihugu haba ibibazo hagati y'ibihugu muri Afurika y'Iburasirazuba. Kongo n'u Rwanda ngira murabizi uko bimeze, none ubu tugeze mu kibazo cy'u Rwanda n'u Burundi uko bimeze no gufunga imipaka. Ndumva rero ibintu bitoroshye kandi amaherezo ntawe uzamenya. Nubwo rero iyi minsi ngira ngo tuzabigaruka, wenda ikiriho ni iterana ry'amagambo hagati y'abakuru b'ibihugu, mbona bisigaye byarabaye nka Korea y'Epfo n'iya Ruguru. Guterana kw'amagambo mu mayeri no mu mvugo byose bikaba biriho, ariko ikishuba gishimije cyangwa icyo twifuza twebwe si iterana ry'amagambo, ahubwo nuko hashakishwa uburyo abantu babana mu mahoro kandi ibintu bikagenda neza kurushaho uko biriho ubu ngubu muri rusange. Haravugwa byinshi rero turi bugende tugarukaho, nkuko turi bugaruke kuri ibi. Haravugwa iki hano iwacu rero uyu munsi? Hano iwacu wazi arakuvugwa inkongi y'imiriro mu mashuri. Ngira ngo ubushize abakunda gukurikira Facebook ntago nabishyize kuri YouTube, gukurikira Facebook page, Twitter n'ahandi byanjye hari bikurikiye ni mu Majyaruguru, turaza kubigarukaho. Hahiye naho ishuri, numvise uko byagenze. Uyu munsi naho hari irindi shuri ryahiye tujuru dorutwari. Mu Rwanda nkunda kumva ibintu by'inkongi z'imiriro, inkongi z'imiriro, abantu bakavuga sizi inkongi z'imiriro. Iyo zitabaye mu dukinjiro, basigaye batwita ngo ni udukiriro, ntabwo bahita udukinjiro. Izina ry'agakinjiro ryaturutse ngo ni uko bahakinjiraga abantu, ariko batereka ntabwo hagikinjirirwa, ubu ni mu dukiriro. Bo turaza kubigaruka mu mashuri, mu mahoteli, mu maki byose. Nuko ariko kuri inkuru nanone ntekereze ko mu Rwanda kuva nabo bayivuzeho, wenda hari abo babwiraga. Aho ngo minisitiri w'uburezi mu Bufaransa ari mu bitamworoheye kubera ngo kujyana umwana we muri prive. Ifite icyo bishatse gusobanura. Namwe mu Rwanda ngira ngo inkuru banayibandikiye mu Kinyarwanda, kuko ni ururimi gakondo twese twumva. Yibase n'inkongi y'umuriro, ngo rero tugiye kureba ko ibintu bimeze, ubundi tubigarukeho. Tugaruke no ku makuru ari hano mu Rwanda ari kuvugwa hirya no hino, ngira ngo hamaze nk'iyi minsi yari mu gihe cy'inama y'umushyikirano, byagiye bivugirwamo nabyo tuzagenda tubigarukaho uko ibintu bimeze. Gusa ariko ikizwi kandi kinahangayikishije Abanyarwanda ni uko Abanyarwanda dukennye, ni uko Abanyarwanda tubabaye, duhangayitse. Nabonye mu mushyikirano koko bongera kwihanukira ngo Abanyarwanda, ngo buri munyarwanda ngo aritiro ngo 70 na zingahe z'amata koko. Koko uriya muntu wajya w'umunota azatubwira umunyarwanda ku buryo burya ikintu bita kujeneraliza. Kujeneraliza ni ibintu bibi. Buri munyarwanda yavuga ati hari Abanyarwanda banywa koko hari n'abazirenza, ariko ntabwo yavuga ngo buri munyarwanda. Yakagombye kugorora imvugo niyo batanazi y'Ikinyarwanda, akavuga ati
umunyarwanda yakabaye kuba ari ku kigero cyo kunywa amata ngana gutya buri mwaka. Yavuze ngo yakabaye abashyizemo imvugo ebyiri. Imvugo yuko hari abayanywa, hari n'abatayanywa kubera ko badashoboye kuyanywa. Ariko badashoboye kuyanywa bakaba batayanywa kubera ko amata atabuze mu gihugu. Amata yabonetse yamenwe kubera ko batabashije kuyagura, ariko mwenda umusaruro mu gihugu urahariho ko w'amata. Ariko niba we ntiyavuga ngo buri munyarwanda, bya niho kwereka isi yose ngo nta mata ajya amenwa cyangwa apfusha ubusa, ahubwo bahereza buri munyarwanda wese akabona ya mata uko byagenda kose. Ese koko ibi nibyo? Reka mbabwire ko mwabo bantu bari mu Rwanda, reka ngiye no kwita umunyarwanda, hari nanjye nzavuga ko nawe umunyarwanda, kuko iyo bavuze ngo buri munyarwanda nkubwira ko nshobora no kumara umwaka ntaranywa na litiro ebyiri cyangwa ni imwe, seyo hari n'igihe mara umwaka ntaranayinywa. So n'umwana hari n'umwana birashekeje. Waba uri kurwana Minerval kuyo mwana abona amafaranga y'ishuri ukajya kubona amafaranga yo kumugurira amata, n'umwana kugira ngo ayabone kandi ari uyakwiye kugira ngo ayabone byoroshye. Ariko araho nabonye ngo bayagaburira ingurube. Okay, twiyizire rero, twigarukire kandi tubasabe gukora subscribe, like ndetse na share ku biganiro byacu. Ariko twongeye tubwira abantu tutinyaboneka mujye mutubabarira uko umugabo aguye siko yayandameneka, wenda igihe kizagera natwe umuhungu akingure. Nuko rero baravuga yuko irindi shuri mu Rwanda ryibasiwe n'inkongi nyuma y'iminsi mike. Navuga ko irindi shuri ryibasiwe n'inkongi nyuma y'iminsi mike, hari irindi shuri nyine ryibasiwe nayo n'iyo nkongi y'umuriro. Niko hano biri kuvugwa, hano bakavuga ko ari ishuri riri mu burasirazuba bw'u Rwanda. Bavuga ko irindi shuri ryibasiwe n'inkongi y'umuriro nyuma y'iminsi itatu gusa habaye indi yanahitanye umunyeshuri. Iyo ya mbere rero yabanje kuba mbere yanahitanye n'umunyeshuri. Mwumva ukuntu ibintu bimeze. Yaraje mpaka n'umuntu mutwara ubuzima. Inyubako yari isanzwe iraramo abanyeshuri b'abahungu mu ishuri riherereye mu murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma yibasiwe n'inkongi y'umuriro. Nyuma y'iminsi itatu gusa ishuri ryo mu karere ka Gakenke naryo ryibasiwe n'inkongi, nayo yafashe icumbi ry'abahungu ikanahitana umwana umwe. Inkongi y'umuriro yibasiye rero aya macumbi y'ishuri ryisumbuye bita Gahima Apape mu karere ka Ngoma, yadutse ku mugoroba kuri uyu wa 23 Mutarama 2024. Noneho iyi nkongi yatangiye saa 12 ubwo abanyeshuri bari mu gikorwa cyo gusubiramo amasomo mu mashuri yabo, ku buryo nta munyeshuri wari muri iri cumbi ryibasiwe n'iyi nkongi. Urumva ko rero hanahiye nta munyeshuri uhari. Turavuga ngo nta wacokoje ibiki, hari uwanywereye mu itabi, hari uwacaniye mu ikibiriti. No, abanyeshuri bose bari muri etide. Amakuru rero y'iyi nkongi yibasiye amacumbi y'abanyeshuri yemejwe n'ubuyobozi wungirije w'akarere ka Ngoma ushinzwe ubukungu bita Mapambano Nyirinkindi Siriyake. Yavuze ko iyi nkongi yangije ibikoresho byose byari muri iyo nyubako, birimo ibiryamirwa nka matera n'amashuka ndetse n'ibindi byose byari muri iyo nyubako birimo. Yagize ati ibikoresho byaho harimo ibiryamirwa n'ibitanda birashya, nubwo hari bike byabashije kuvamo. Mapambano rero yavuze ko abanyeshuri bararaga muri iyi nyubako yahiye bashakiwe aho baba bacumbitse, ndetse n'ibyo babaga bifashisha mu kubona uko baryama, kuko ibyabo byakongotse nyine nabyo barabishakiwe. Yavuze ko imodoka izimya umuriro yahageze isanga iyi nyubako yahiye yakongotse. Ni cya kibazo ariko ya ndege ijya gutabara i Burundi, ndege ijya gutabara isoko ry'i Burundi ntiyajya gutabara iriya nyubako vuba vuba? Irawuzimya kugira ngo uyu muriro udafata izindi nyubako byegeranye. Uyu rero umuyobozi yavuze ko nubwo hatangiye ibupe kuko ari guterereza
kugira ngo hamenyekane cyateye inkongi hakekwa ibibazo by'amashanyarazi ndetse ko sosiyete y'igihugu y'ingufu rege yanze kubigenzura yaje kubigenzura ariko kubera iki ndi kwibaza ibi bintu by'inkongi z'amarara ibintu by'amashanyarazi bimeze bite ngo na amasinga ibintu by'inkongi ko bitabagaho kera ngo byagenze bite kugira inkongi zeze zarabaye nyinshi iyi nkongi rero ibaye nyuma y'iminsi 3 hari irindi ishuri ryo mu Rwanda ryibasiwe n'inkongi y'umuriro iyo inahitana ubuzima bw'umunyeshuri umwe inkongi rero yabaye kuwa gatandatu tariki ya 20 Mutarama mu ishuri ryitwa Eyave Rushashi cyangwa se TCC cyo mu karere ka Gakenya ukumva ibyibereye iwacu aho na makuru ari iwacu mu Rwanda hano rero tunyure muri commentaire gato abantu bati birababaje abo bana b'abanyeshuri imana ibahe ibabi hafi umugambi ni wa wundi nyine hahaha niko nwo bita John Kamichi Kamishi kuri page ya Radio 10 Radio TV 10 pour Rwanda ni no Radio 10 Rwanda ni page Facebook aravuga ati mugambi ni wa wundi nyine ni wa John no no aravuga ati muzimu wo mu gakinjiro yimukiye mu mashuri nyine mwa wamenya hahiye koko libu ikora iperereza kwari nyakatsi mwashaka bigende ngo heyo iyo myuka mibi iri kujya mu muriro iyo nigatiki nikiye kizimu kiri kuyohereza cyangwa basa insinga zayo zirashaje cyangwa bari koherereza umuriro nuko ngukorera iyi mirimo ko yongiye kuba ikibazo kandi nuko rero burya ntago ibintu byoroshye banya kubahwa mudukurikiye mwese izi tujur ni inkongi z'imiriro hano iwacu mu Rwanda twari turi kuvugaho ngira ngo twagiye twumva dukinjije twahiye imwe twumva ngo hotel ikomeye cyane mu Rwanda yarimaze imyaka fantastique arya si yari bara hari yari ryoshye cyane yo guhira ku bwa Habyarimana kera hari twumva ngo fantastique irahiye twumva ngo hehe harahiye harahiye nuko rero hano rero bavuga ko nanone mu Rwanda hari abaturage bo mu mudugudu wa Bampore y'akagari ka Busanza murenge wa Kanombe ho mu karere ka Kicukiro bavuga ko bahangayikishijwe n'ibiraro by'inkoko byubatswe aho batuye nini abaturage nyine tumukire yaraje yubaka ibiraro by'inkoko hagati mu baturage none tumerewe nabi ibintu bimeze nabi nuko rero ati turanukirizwa cyane ko ibyo bibaho n'abari bari ku kimoteri cyanduba nabo bavuga bati masaza aradutera niki kare kuko nigeze kujya cyo byanduma yamanuka no hasi mu gishanga kumva umuntu kugera hasi gasaba n'abahinzi b'umuceri bakorera mu gishanga cyakabuye barataka ibihombo bakomeje guterwa no kuba bamaze amezi agera kuri 3 basaruye ariko bakaba barabuze umukiriya ubagurira ministeri y'ubucuruzi n'inganda yatangarije TV1 radio 1 ko kirakemuka vuba urumva umuceri wabuze ngo abawuguru abahinzi b'umuceri bakorera mu gishanga cyakabuye barataka ibihombo bakomeje guterwa no kuba bamaze amezi agera kuri 3 basaruye ariko bakaba barabuze umukiriya ubagurira umuceri ubundi uzumva wapfuye warengeje garanti bawumene kubera ko bawuze uwugura ikintu ngira ngo mwumva ko kijya kibaho tu umuceri uburugura ibigori byabuze babigura ibiki byabuze babigura ejo kumva ngo byashaje babimenye kandi mu Rwanda biri guhenda umuceri muzi uko nari aho ugeze uri kugura nako ngo mu Rwanda murejeje ngo iyi minsi mirejeje ejo nagiye ku isoko aramaze iminsi avuga bati ibintu birahari n'iki ngiye ku isoko ari Nyabugogo nsanga amasoko ku isoko rirera harabambwiraga bati ibishyimbo ibi ni bigeze kuranga ariko uko ibishyimbo biri kugura ntago biri ku rwego rw'uko byahagombye kuba byeze harimo ibiguri ubundi ibishyimbo biri kuri validite yo guhera kuri 600 kugera ku 1200 hagati ubwo nyine ugura ubitewe nayo ufite 600 1200 naho hagati biri kugenda bivari none se ko biri kugura ayo mafaranga none ayisaha twejeje bizageza icyo gihe biri kugura ngahe bizaba bihenze cyane hano ni abacuruzi bari kurira bo muri Gasabo
bavuga yuko ko hari abasigajwe inyuma n'amateka rero babangamiwe n'amagambo bakomeretsa abakomeretsa abasigajwe inyuma y'amateka none naho ngo ibintu byacu ngo barabimara yuko none se baze ngo kugira ngo uburimo baba abantu bose ubone umuntu akunyuriyemo ngo dore wa mutwanyuzeho none ari nkawe warenza hehe babazwe niki kwabanyuse ngo ana bena bavuga yuko ari abatwa nyine batitubangamijwe nuko batwita ngo turabatwa ni ukuvuga rero aba ni abaturage bakomeza berekana ibibazo byabo no mu murenge wo mu Muyumbu mu karere ka Rwamagana abaturanyi banyakwigendera Bizimana Jean Claude baratabariza umuryango we wasigaye iheruheru nyuma yuko aguye mu kibo mu kirombe cyacukurwaga amabuye y'agaciro bakavuga ko nyiri kirombe ntacyo yafashije uyu muryango nyuma yo gukurura yo guhura n'ibi byago ariko sereka mbabazi umuntu iyo bagiye kubaka amazu bavuga amasiranse nigeze kumva ngo niba hagaritse inzu n'inzandera sinzi wari kubaka niba birwigana niba ndi umukiwe ubakaga bavuga ngo bahagaritse ngo kubera ko umukingo wagwiriye abantu umuntu ajya gucukura ikirombe azi ko kizashyira ubuzima bw'abantu mu kaga adafite asiranse yo kuzariha abantu bazagwirwa n'ikirombe mu gihe bizabibaye ngombwa ibyo ngibyo bibaho abagiye gucukura amabuye akohereza abantu mu iyo nyenga ariko ntaseteganye yuko abo bantu bashobora guhuriramo n'akaga ngo icyo kimwe cyo nuko umushakira amafaranga tu hano rero n'abaturage bo mu murenge wa Muyumbu mu karere ka Rwamagana ngo n'abaturanyi banya kwigendera Bizimana Jean Claude baratabariza umuryango we wasigaye iheruheru hano ni TV1 nayo mbona yanditse ku inkuru aha ntabwo byoroshye kandi baturage nanone rwose naje kukigaruka ndavuga ni burya ngo kubita imbwa abashaka shebuja n'abaturage bo mu murenge wa Rukumberi ho mu karere ka Ngoma hengo bararakaye bashyira hamwe maze bica imbwa y'umushoramari w'umuzungu yari imaze iminsi ibicira amatungo bataka ubuyobozi n'uwo muzungu bakabyirengagiza baturage batereka twifatira icyemezo tukubite imbwa shebuja nawe naza nyine ubwo mu kinyarwanda ubundi baravuga ngo inka ntiyonka ntiyona burya n'imbwa ntikubagana kuko n'imbwa nyine n'inka nta bwenge ifite none se niba barabwiraga ubuyobozi nawe ikibazo rero se ni iyi mbwa nyine yararenganye kubera ari igihe ariko nyine ngo gwikubita ashaka ubundi ikibazo cyangwa kiri ku buyobozi kiri no kubwo n'ubwo nyiri imbwa warekuraga imbwa akayirekura mu matungo y'abaturage ariko abaturage b'u Rwanda baragowe kaha baranduriwe imyaka niba umuturage ku gisenyi wagiye atemegirwa insina aho bashoye inka mu insina zabo zikonwa n'ibiki byose n'imyaka yabo n'ibigori urumva abanyarwanda none worore n'imbwa zo kugira ngo uwo muzungu ngo umushoramari w'umuzungu da w'umuzungu kuko ari umuzungu imbwa yizajya yirwa irya abantu igira gute amaherezo sinzi uko byazagenda ashumurira imbwa mu matungo y'abantu yirire ayo kuko ari umuzungu ubuyobozi buceceke ibintu ntabwo ari ibintu biri byo abaturage bafashe nizere ko nta muntu wigeze abagirira nabi dore ko iyo bigenze gutyo usanga hari igihe usanga babirukanseho kandi ikibazo barakibwe bakakumva twisomere commentaire zo kuri iki kintu ubundi dusoze inkuru ibindi tuzabizaho nyuma hari uwo bita Sebasindi kuri page aravuga ati ibi nibyo rwose arabyemera ati ibi nibyo rwose akazana rero Sebasindi akongera ati Samson de kareka babarenganyije nuko tutaramenya uko byarangiye umunyamahanga arubaho cyane uwo niwe bita Samson Suzuki aho Suzuki aravuga ati Sebasindi barabashinja kwihanira ahubwo birabakoraho kandi ubuyobozi bwaranze kumva imbwa igihori ry'amatungo y'abaturage barebera ibi niyo byageze mu itangazamakuru biba byabaye ibindi aho baragombye kuba ari iperereza bakamenya niba bakabaza iyo mbwa yariye amatungo y'abaturage guhera ryari babona nubwo byabyara ariye amaturage itungo ry'abaturage none ikongerika irye ejo ubundi kavuga ko yabigize akamenyero yagombye kukiza atazirika imbwa ye abayobozi babo ubundi bakamara iki abaturage bageze n'icyo babakoraho baba barenganyije Bertrand Kamurenge aravuga ati
uwo ni umushoramari ni umushoramari uwo si umushoramari ni umushoramga umushozamga kagabo bera aravuga ati bakoze n'ahantu babaga bakoze n'ahantu babagabo cyusa aravuga ati abo baturage ndabashimiye cyane kuri nziza Hassan ha ariko abaturage bararakaye ubanza mubakinisha pe aha hano rero kukwanga umuturage uzamuka ngo ni umuzungu sinzi bizamba ibindi bindi nasore rugenera aravuga ati bagudukandagiza abanyamahanga nyamari wabo bo ntibadufata neza abo baturage ni intwari n'umuzungu navuga mu mwirukane ajye mu butaka bwa leta ave mu butaka bwa leta navuga mu mwirukane ajye mu butaka bwa leta ntibubuze ajye mu butaka bwa leta hakaza bo bita legisikarisa aravuga ati nicyo bita guca gasuzuguro rwose bravo kuri abo baturage Papa Gift aravuga ati abo baturage bakwiye igihembo hamwe n'indishyi yakababaro nta muntu uvugira abaturage nabi ndabemeye cyane no sayi mutijima mutaba imana Kaneza Jean aravuga ati bakoze kwirwanaho Patrick aravuga ati yego rwose bakoze kwirwanaho kwishakamo ibisubizo Hakizimana Jadomas aravuga ati ndibaza n'ukubera iki abayobozi batigeze bafata umwanzuro hakiri kare kugezaho abaturage bikemurira iki kibazo kandi bari bafite abo bareberera none rero naramusubije bita Patrick aravuga ati ubugwari mu kiyobozi burasanzwe iraguhaje aravuga ati ubuyobozi bwa rukumberi bumeze nk'ubukorera mu gihugu cyabo kuva kera vugira abandi vugira bose aravuga ati aba baturage nibakomerezaho bakosore n'ibindi ubuyobozi bwirengagije gukemura Robert John iyo maba ni niyo maba nkigurira howe sinzi none wasone excellence rero babu aravuga ati good job kabisa Kamparage Claire aravuga ati rwose muce agasuzuguru ndayambaje Theos aravuga ati bamaze icyo se wagishora mu isoko waburaye ineza bavuga ati nimwumva se Hoziyana David aravuga ati abo baturage bakoze neza Imana ibahu umugisha baroko ye byinshi gikundiro aravuga ati arashyira intoki bona ko mu mashyi none Patrick tuyisaba aravuga ati abo baturage ni bubahwe kabisa Karera uziko nta muntu n'umutuka abo baturage ubundi kwirwanaho ibisubizo nibyo Kazungu Jean Marie aravuga ati ahubwo na nyirayo bamwibikiye ubundi mu cyaro umukire niwe ugira ijambo mu Rwanda Shyaka Jean Baptiste aravuga ati iyo gushyira mu bikorwa bikomeje kugorana umuturage yifatira umwanzuro bravo mwakoze byiza hano rero hari mu commentaire zirenga amamiliyoni hano kuri page ya Facebook ya TV One hose pe ni inkuru none dukoze twakoraga ikiganiro ku itariki 24 z'ukwa mbere ndabona cyari kimaze umunsi umwe bari kunyereka ko kimaze umunsi umwe kino kiganiro gihiseho ndakanyago ntago byoroshye abaturage n'abatari umugabo baravuga ko kwica umugore we amukubise umwase ababyeyi bafunzwe bakekwaho kwica umwana wabo muto ibi ni ibiri mu Rwanda by'ubwicanyi abandi bati umutekano ni wose uyu ntabwo ari umutekano kibazo ahubwo gikomeye cyane ubwicanyi abaturage baratuyanga nibo bahita bavuga bati kibazo uburyo umutekano uhera mu mubiri mw'imbere uhera mu myumvire na hehe nabo ntabwo bava ku bantu batekanye ubwo rero iyo ibibazo bihari abantu baba bagomba kubishakira umuti n'ibisubizo nabwiye ko kino kiganiro kitari bube kirekire cyane ndushaka twisorereze hano umunyeshuri umwe muri 72 barwariye rimwe mu ndangaburezi yapfuye hano rero iki kigo cy'indangaburezi ni ikigo kigeze no kuvugwaho cyane nibiye kigeze kuvuga ngo abanyeshuri ngo bavuyemo barigendera bigenzurwe hari amakosa abayobozi bajya bakora bibigo ugasanga umwana ararwaye ariko yasaba uruhushya ati ni ukwirembya kandi muzajya mubona ingaruka nk'izi nyuma nibasanga baratinze kuko kumuvuza ni ukuri
ibi si bicurane bisanzwe ku muntu bya uziko bino bicurane bavuga ngo barwaye mu ndangaboreze kiba kibye gihe cya covid baravuze ko ari covid ariko wumve abanyeshuri bararwaye benshi mu ndangaboreze ari gitaramo sibyo zo mu Rwanda nta bushobozi bwo gupima indwara bafite bose bararwaye none dore bana batangiye no gupfa mu mashuri mu ndangaboreze hapfuye umwe sibyo hanashize iminsi ibiri ibingibi bivuzwe hano mu Rwanda ku badukoreye inkuru none ku itariki ya 24 z'ukwa mbere 2024 bavuga ko umunyeshuri umwe ro muri 72 barwariye muri imwe mu ndangaburezi yapfuye iradukunda Inme Christian wigaga mu mwaka wa kabiri muri groupe scolaire ndangaburezi yitabye Imana makuru rero umuseke ufite avuga ko iradukunda Inme Christian yari muri abo banyeshuri biga muri groupe scolaire ndangaburezi bari barwariye rimwe ayo makuru twahawe akavuga ko ubuyobozi bw'ikigo bumaze kubona ko iradukunda yarembye cyane bwamwohereje mu rugo iwabo ariko ahageze ahita yitaba Imana nk'uko bamwe mu baduha iyo nkuru y'akababaro babyemeza gusa ubwo twateguraga iyi nkuru twahamagaye umuvugizi wa groupe scolaire indangaburezi Mwirwa Prosper ndetse n'umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Ruhanga Mukanyenzi Alphonsine ntibadusubiza cyakora Muhirwa Prosper uvugira indangaburezi yaje kwitaba ariko avuga ko agiye kubaza abarezi bigisha mu kunse kuri uyu nyakwigendera makuru arambuye y'urupfuwe ndetse n'imyirondoro akazaba kubiduha ati rero ndaje biguhe mu kanya gatoreka mbanze ishuri twongeye kumuhamagara ishuri eshatu ntiyitaba umubyeyi wari dukunda n'agahinda kenshi yabwiye umuseke ko nta byinshi afite byo kuvuga ku rupfu rw'umwana we ko abanza agakora imihango yo kumwerekeza mu cyubahiro ibindi akazabivugira nyuma yo gushyingura umuseke rero wifuza ko bakura urujijo rwa bamwe bavuga ko uyu munyeshuri yitabye Imana atigeze ajyanwa kwa muganga kuvuga ko bamwohereje iwabo yazahaye cyane icyo gihe rero dukora inkuru ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwavuze ko ari ibicurane bisanzwe byafashe abo mu banyeshuri kandi ko bivugwa bigakira iradukundire Kristiyan rero yakomokaga mu mudugudu wa Rwego kagari ka Kimihurura umurenge wa Kimihurura ho mu karere ka Gasabo hano rero ntago byoroshye reka mbabwire ibi bintu twabibayemo mu mashuri umwana ku mashuri ararwara yarwaye ashobora kurwara kanwe binini bigize ntabone regime hari n'igihe gahata abona kwitabwa ahubwo bagomba kureba ko niba yitabwa yakwitabwaho akabona ko ibyo bintu nk'uko biri seriye si byo bakareba ko ibyo bintu biri seriye bamara kubona ibyo bintu bitari seriye bakavuga bati nta kuko turabizi nanjye ari hano ni hano nize apfa abana nka bangahe twari tugitangira kwiga sogondera ariko icyo gihe tuba twibuka ukuntu abana babagaho kuvuga umwana yarwaye diyare yapfuye wareba imibereho uko abantu barya ku buzima bumeze n'iki kandi iwabo nta urabimenya akajyamagara iwabo mubwira ngo abana bapfuye aha nta wamenya byose ni ukumenya uko ntimwari mwatubwiye ko ari ibicuranira umwanda n'imirire mibi minedike igisura ibigo by'amashuri kenshi bifite intebe aha ngaho ibyo bitaga ibicurane bitangiye kugarika ingogo nyamara igenzure ibi bicurane bavuga ko ari ibisanzwe kuko biraguma ngo no bisanzwe ni ibisanzwe gakenke Nyanza Ruhango batanu rurabivuganye ehe nta wamenya no nitwa komantari twasomaga nuko reka twiganiye ku musozo tubashimire kandi tubabwire tuti mukomere n'umubyeyi waba uyu mwana yihangane nyine rwaje nyine rubarwaje mana ikomeze barinde kare namwe mwese baturindire mukomeze mugire ibihe byiza ni mwizerwa Silva Perezida PS mbere kuri Kigali mu Rwanda kiganiro nakagaruka ciao.